Mbere yo kumvugisha ufaniye. Rayon Sport, ubwo se si ubyumva? Mwana we, iki kigogira Rayon na bene wawe. Fana APR da, fana APR. Ibyo birakureba. Nese ubwo ngo ese uyu mutipa nkoze ibikira ako wajya nanjye hari mfana APR, niko nzajya nifanira we. Ariko wabyibonye kuri Rayon. Oya, buretse ubwo se nsanze irangiye wa mbere. Yesu! Reyo, narakwemera nkayipfira. Ariko murabizi. Tugende. Ko mwatubwebwe mwe mugiye. Jesus is Lord. Gasogokuruze na bene wanyu, ubundi mbere na mbere reka mbanze mbabaza. Mufana iyihe kipe? Rayon Sport. Hari indi se? Apostle, we hear of this. Sandara ku rutare. Nese wa ni iyi. Aca bana. Ni APR rwose. APR. Mapiki. Ariko se ubundi ndahangana namwe ingabo z'igihugu sha. Aha, Rayon Sport. Rayon yo Reba mwigana. hariya ari kurere. Atasiyo. Rayon Sport da. Atasiyo mwana, ntago Rayon yakora kuri APR. Tunajya kureba. Uzi abakunzi bose ifite. Uyu munsi wo Tubundi kwigwa ndavugana n'ibi ni ugutuma. Homo mugenda. Genda Aho kuri kubera ndahazi. Genda ugwa ku rugezi gahafi. Ni sawa ni sawa. Eko ndumva umeze neza Sha ariko ndeba cyane nuko kabisa. se ukataje uri kujyayo. Ngiye kureba umupira, ndi kumva ikipe yanjye ngo ishaka no gutsinda kabisa. Ahubwo se ushaka ufana iyihe se kipe? Mfana Rayon Sport, weho Eh, umufana. ko nanjye ariyo mfana se bimeze bite? Aha, noneho Eh, byagenda ngiye neza. gutsinda wowe nabyo. Umva, tugiye gutsinda. Ha, uyu munsi turarara muri kabari. Niko bimeze kabisa. Ubu se waba Ahubwo uragura gake. ushaka gake ahubwo wowe. Ahubwo ngende kumva mfite n'amatsiko. Oya, ariko Umva nyine, umva. Uziko natwe tugiye kuzaba abakinnyi, sha shyiraho Umva, mwana. turatwika kabisa. Natwe tugiye Turatwika. gukina Umva, biturenge. ahubwo tugenda ngo rwa. Sureke dese. Ubwo ino kipe nayo iri kumpemukira ino kipe. Ako mu kanya buriya iraza kubikora. Hambe ndashaje, hambe ndagira udukwi, hambe nkateretse hano, mbe ndasasanura n'utu dukwi tube turuma. Tuno dukwi tube turuma ku mugoroba. Ndibuze kuza kuducana sha. Tuno dukwi sinzi umugiraneza watumpaye. Ndumvisha ngo imbere y'izamu. Ngo APR yagiteretsemo. Bana we, ubuse ngiye guhita njya gufata akamitsingi ku muhanda. Ka mitsingi nakabonye ngiye sha. Ewana kamanza mbike kano gatelefone. Ubundi ngende nywe ka mitsingi. APR yabikoze, ingabo z'igihugu sha. Yahigitse Rayon. Rero abantu bose bafana Rayon uyu munsi turabakandagira, bahuye n'umwaka byarangiye. Atasiyo. Ndagiye gufata akabyera, buse bino bintu mbyihererane. APR yatsinze, kandi reba uwo mbibwira ko APR yatsinze. Hayifure, hayifure, nari nkuretse yewe. Yego muse. Bazajya se bazitsuze. Tubu nta byishimo ufite. Bimeze gute se muse? Ntabwo nzi ko ingabo z'igihugu zagiteretsemo icya mbere sha. Ibyo niwe nanze kubimenya muse. Umva, mu gitondo hari abantu banyirariragaho ngo barajya kuzana ngo moto basheteyereye. Sigahiye ubwo ngubwo Reka ayabo. twigendere ahubwo tujye Aka ni agacupa tugiye kugasoma, twagasomye Twagiye. rwose. Tugende. Ibitego byose. Ikipe yacu bari kwitsinda. Ngiye yambabaje. Nese ko nanjye byagumye kumbabaza. Sha byihorere, ngiye nabuze ko nabigenza ngo Noneho nahuye n'umuhungu bita High Prince. Ibintu ankoreye. Yakwiyemeyeho. Baba we. Baravuga Oya, ngo uriya mwana noneho ngenda muzi iyo umupira wawe buri gihe niko abigenza. Umva, anyiyemeyeho numva mu mutwe birazengurutse numva Nimba gufana nzabyihorera yesha. Tugende umva nyine mwana gusa. Turagomeza dufane. Wahabwo se nta muntu wakwiriyeho. Sha ntawe tu, ariko wumve ko ngiye gufana ngiye kubyihorera pe. Njyewe mwana we, High Prince ibintu Ikipe ankoreye. yanjye bayitsinde. Sha, None se ko nanjye turi kumwe uri kumva hari ikibazo Tugende ufite? nyine Nta nta kibazo ufite njyewe. Dore haba bantu turabakirita ahubwo kwagira ngo Ye reba bya bimara mwa. Ibi ni bya birere. Ewe sha. Shira amabuye ku ipundu za kwibuye nyakandagira. Ese mwabijyana amahoro? Muzehe Karori se. Ata ubu ibyishimo mfite urabizi Kado. Kado gwe ibyishimo mfite Ibyishimo se. ubu urabizi Kado. Ibihe? Ibyishimo nyine. Uzajya uvuge APR nabimaze. APR tuzayitsinda, turanabatsinda umupira ntabwo. Nta muntu ujya unyina. Ata atasiyo we. Atasiyo. Iki kibaye. Sasa ikipe yacu yatsinze sha. Natwe se ko turi gutsinda? Ubu navuga ukanapfukama hasi. Ingabo z'igihugu wowe ukazitinya. Oya ariko. Erega runo ni urumara gahura n'amacinya. Atasiyo. Nimba nkubwiye ngo ikipe yanjye yatsinze ntabwo uba ugomba kurondogora. Muze mutubabarire nyine. Oya, ningenda na bucura ntabwo ngenda. Ni gute Mba ndi byashaka kumwe nawe. kutwemera kandi natwe turi Wowe gufana ntabwo ukora nk'abazanyemo n'imbunda. imbunda? Shyiramo isasu ngewe ubimena ubwonko butakare hasi. Yewe mumbabarire. Ngewe ibireyo ndabizira. Oya ariko natwe turi abantu, turi abantu. Karima ka ni gatoya. Ubu kino ubu misiri irimo hano urayizi wakabwebwe. Ariko aka gasaza ko bimeze bitera. Wowe Uyu Ubu ikintu musaza. kirimo urakizi. kama wa gicucu. Nge nta nimukajye mugeraho. N'inkoni zazamo. Ibyo byiza ndabyita. Ko bitasha. Mutubabarire nyine, mutubabarire. Mutubabarire, mutubabarire, muhave mutamudukubita. Turaza kuyifata. Turajya Urayifana cyangwa ntabwo uyifana? Cyangwa nge mpite pfukama cyangwa nkubandurire. Nyine mutubabarire twapfukamye. Itegeko n'iryo ntabwo Mutubabarire mwabirengaho. twapfukamye nyine. Uri kumva. Ubu bugabo buba bwigira ubusore. Wowe uranga gufana APR ibyo urabizi. Oya nge none se APR ariko Rayon Sport yanjye nge nzaba. Reba kiriya kintu, reba kiriya kintu. Ako muze nta bucuti ufite ngo nkwereke. Reba kiriya kintu wowe. Ahubwo se ko kigiyemo hano kigangaho. Ariko yewe umva wa gikobwa ubu nta n'ubwoba ufite. Ubu wabubura, ubu wabuze. Ubwoba ni ukuri twabugize. Twabugize. Ibyo nakubwiye se APR urayifana cyangwa ntuyifana? Ndayifana, ndayifana. Umenye ko turi ingabo z'igihugu. Ndayifana, ndayifana. Umusaza nge n'ubundi ko Kadogo wowe. iyo mbunda wifashe nawe muze. Kadogo ni gutya ariko. Ni gutya. Ubu aka kantu. Nyine mutubabarire. Ubu nkoze hano. Ubu ikintu cyaturukamo. Mbikore se. Oya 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 muze ntubikore. Atasiyo rero. Ntubikore muze ntubikore. Utazazamura ubwonko sha. Tukabumena twebwe. Nabumena bukagarukira Ntabwo ku itaka. turabikora, ntabwo Atasiyo rero. Tadukandebura. Rero murayifana cyangwa ntabwo muyifana? Tugomba Ariko se kuyifana. ubundi wakikinzura hakiri kare. Turabafana, turabafana mwebwe. Nge manze nyitwe. Oya Ako oya. muze mfasha wo Oya gutya. ntukice. Manze urumene cyangwa nge rurasa. Igwa sha. Nge nta kirasa ntabwo mba ndi gukina. Nge nifite Kugira ngo njye sinda. Ariko nta biri no kuburana ntawe nta Kandi n'ubwoba turakirasa koko. bifite. Kandi ubu nta gihuma. Buno Nyine bubwe- turayifana. Turayifana. Ariko sha Turayifana. nakubwiye ngo Turayifana mwebwe. Turayifana. kwa shikaramu nararwanye ngo ntagufana APR wowe. Ngo shikara. Hagarara kato. Hagarara. Hagarara wa mukinga.